mama warati n'abandi n'abamabu baba barabaruzi Kivu Times. Tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba Kivu Time. Nkuko mubaze kubimenyera tuba dufite ibiganiro bitandukanye. Kuri uno munsi wa none rero dufite abatumirwa bacu, turabiyegereje mu kiganiro, twiyegereje abantu badukurikira bari muri Afurika mu bihugu bitandukanye, twiyegereje abantu badukurikira bari muri Europe, twiyegereje abantu badukurikira bari Australia, twiyegereje abantu badukurikira bari muri Amerika, abantu badukurikira bari Canada. Mwese tubahaye ikaze mu kiganiro. Rero abatumirwa bacu namwe tubahaye ikaze kugira ngo mwegere tubane mu kiganiro. Abantu benshi bamaze kubamenyera kubera message mutanga mubinyujije muri film. No munsi rero ndagira ngo tuganire ku buzima bwanyu busanzwe bwa hano hanze nyuma ya filime ndetse n'andi ma projet mufite mushaka kugeza ku bakunzi banyu. Murakoze abanyamakuru ba Kivu Time. Nkuko mubidusabye kwibwira abadukurikira cyangwa se abadukurikiye, nitwa mazina asanzwe Gaston Munezero Irunga, ndi umukinnyi wo muri timu ya Terezia wa Yesu, nkaba director. Amazina banziho y'akazi cyangwa se y'umurimo ni Ludovico. Murakoze. Naje nitwa Uzomukunda Alliance. Niyo mazina nkoresha mu buzima busanzwe, ariko muri series ya Ludovico aba nitwa Nyamwiza. Murakoze cyane. Amazina nitwa Ntungane Lucky Ndasarara. Niyo mazina yanjye yo mu buzima busanzwe. Muri series ya Ludovico bakunze kunyita Mazibireko. Murakoze inshuti bavandimwe, kwibwira abadukurikiye. Tugiye kubana mu kiganiro hano, muraza gusubiza ibibazo tugerageza kubabaza twagiye tubazwa n'abakurikira ikinyamakuru Kivu Times cyangwa se n'inshuti zisanzwe tugenda duhura hano hanze. Bagenda babibaza ibibazo byinshi kubera ko mumaze kumenyekana kubera series ya Ludovico, haba muri Amerika, muri Australia, muri Afurika, mu bihugu byose bituyemo abantu tuvuga ururimi rumwe. Tuboneyeho no kubaha ikaze umuntu wese wumva ururimi tuvuga atuye ku mpande z'isi zitandukanye. Ndahera kuri Gaston, wenda turaza gukoresha amazina yanyu wenda asanzwe kugira ngo byorohe. Gaston, Terezia wa Yesu, uravuze hari timu ya Terezia wa Yesu, hari na series Ludovico bitandukanye. Ese timu ya Terezia wa Yesu ni iki? Yatangiye ryari? Yatangiye gute? Ifite ihe objective? Murakoze cyane. Sinzi niba nahera kwitandukanyirizo rya Ludovico na Terezia, ariko nivuga kimwe n'ikindi bakivuga birahita bitanga. Terezia wa Yesu ni timu y'abasore bishyize hamwe kugira ngo bahuze impano zabo zo gukora ibihangano nanone za movie cyangwa se filime, kugira ngo bakemure ibibazo biri muri societe, communauté, bavuge ku buzima busanzwe, batanga ibisubizo, berekana ibibazo birimo binyuze mu nzira y'imikino cyangwa se ya filime. Duhitamo burya ntashyo ritagira izina, nta muhanda utagira uko witwa. Bityo natwe twiyita Terezia wa Yesu team, kugira ngo abantu baza babasha kumenya abo turi bo cyangwa se aho uko badushaka. Ludovico ni filime noneho imwe y'amaseri twashizeho twakinye yitwa Ludovico Umugabo Gito. Izina ry'ifilime imwe, mbese ni igihangano twisizina kimwe, imwe ni izina rya team, irindi ni izina ry'igihangano cya mbere wenda twakoze cyitwa Ludovico Umugabo Gito. Murakoze Gaston, wenda uvuze ko ari wewe director w'iyi team. Umuntu ashobora kwibaza ahantu mwakuye inspiration y'iriya filime ya Ludovico Umugabo Gito. Ni wewe wagize inspiration? Ni wewe wayitangije cyangwa mwaricaye as a team mukora projet muri hamwe? Ese inspiration yavuye, inspiration nyirizina ya filime yavuye, yatangiye gute?
urakoze. Inspiration irashobora guturuka ku muntu umwe akarota cyangwa agatekereza, ariko akaza kubisangiza abandi bakabikora urugirangingo cyangwa se bakagenda bafatikanya. Niko byagenze. Hari uwazanye igitekerezo, mbese iyerekwa uvuga ati muri sosiyete hakenewe iki, niki mubona kitagenda twakinaho kugira ngo abantu bakuremo isomo, ubuzima busanzwe turimo uko biza bigenda bitugendekera. Noneho umuntu azoza yibona uwo ari we, ibyo akora cyangwa uko bikorwa. Noneho uko twagendaga dukina niko twagendaga dukontributinga twese, tukavuga tuti ese uko bimeze gutya noneho biragenda gute, hano hanze ho tugakompeyaringa, hano hanze ho bimeze bite, dukomeze gutya bigende gutya, niko biba bimeze. Iyo bimeze gutya turicara tugacoca tukareba uko bimeze, hanyuma tukemeza, uwandika akandika, nuko hanyuma tugashyira mu bikorwa tugakina. Murakoze. Murakoze. Ariko hagati aho umuntu yakwibaza, hano mu gihugu cya Kenya mukorera, niho mukinira ino filime yanyu, niho yatangiriye. Hari abakinnyi mukoresha makina muri filime, ese hari itoranwa ry'abakinnyi ryabayeho? Dore ko ari bwa mbere mwari mugiye gutangira, mwagendeye kuki kugira ngo mukore selection y'abakinnyi muzakoresha muri ino projet yanyu imaze kuba nini? Nibyo abantu bashobora kwibaza hano hanze. Mu by'ukuri icyo ni ikibazo cyiza. Ta selection yabayeho, icyo koze mvuze ngo ntayabayeho kandi turi team iri selected, nabambeshye. Tiyabayeho tugendeye ngo kubashoboye cyangwa badashoboye. Tubitangira twahuye twisanga uku turi nyine. Sinzi ko nabisobanura. Noneho habayeho iwazo amafikiri yo gukora comedy na movie, benzamo amagara abagenzi banjye, nabaje kwicaza Lucky, ndabimubwira nja kwa Nyamwiza, ndabimubwira n'abandi, Nzitonda, bita Nzitonda, Minadabu na Nyamwiza na Nyaruhanga yaje kuzanye. Nabwo ati nagize igitekerezo cyo gukora movie, sanga nabo bibabamo, turicara ndaribo tuti epfo kuruzi, hano hari uruzi firi. Abati ko ari muri Kenya turakora ibiki, ko dushaka gukora filime igendeye wenda ku myandikire cyangwa se ku muhimbire ya Kinyamurenge mu bwoko bwacu. Nubwo wenda abadukurikira bavuga ururimi twese duhuje, bo byumva ariko biba umwihariko, ariko bitabujije n'abandi kubyumva kuko byo bahisoma. Tureba ikintu kuri common duhuriyeho twese n'abandi tuvuga ururimi, turabyumvikana buhoro buhoro bigenda bituzamo twese. Muzarebe amaseri yacu tubitangira, bamwe byarabananiraga, ariko de uko twese ntacyo twari dushoboye, ariko twagiye twameriyora buhoro, naho tugeze yewe ntiharabana heza, ariko twaje kwisangamo twese turabikunda, turabibohokera, tuhita tuba selected muri ubwo buryo, kandi tutagiye dutoranya ngo ababizi. Twabimenye twatoranyije ababishaka kubimenya, tubimenyeramo cyangwa se ko turabimenyeramo cyangwa tuzabimenyeramo bitewe na level wenda turi. Sinzi niba byumvikanye. Nshobora kuba byumvikanye, ariko nanone umuntu yo kwibaza ko bwari ubwa mbere mugiye gutangira gukina filime cyangwa se kwatinga, mushobora kuba mwaragendeye kuki cyangwa se byari byoroshe gutahura role y'umuntu kugira en fait urumva hari role zari zitandukanye, kugira mutahure role y'umuntu kugira muyimufixemo abashe kuyactinga nkuko mwabyifuzaga we direct. Byaraboroheye cyangwa byabafashe igihe kirekire kugira ngo tubone episode ya mbere? Mwabanje gukora pratique cyangwa mwarahuye mwemeza umunsi wa mbere muravuga reka dukore gutya? Byaraboroheye gutahura role y'umuntu kugira ngo mumufixe muri ile episode? Ntibyoroshe, ariko kandi ntibyakomeye kubera ko byari biri mu bushake bwabo, byaratworoheye. Ariko kandi impamvu navuga kandi bitari byoroshe koroha kugutoya nuko bamwe nibo bwari ubwa mbere,
urumva ko bitari biboroheye ariko twahereye no kudukomedi kugira ngo turebe nahereye kudukomedi twakinnye nka komedi nka 3 tubona gukora episode i Ludovico kera muri izo komedi 3 bahita kubona umuntu uko yikarifiye kuri role bese ni nkayo kara kayungiro ko gusheba kugira ngo umenye umuntu position yiwe cyangwa se umwanya yakinamo ariko mu by'ukuri kubera ko byari biri mu mitima yabo bari bakunze bashaka byaroroshe kwiyadapta tibirakomeye cyane. Okay, murakoze dusa nkaho twihariye ikiganiro kandi turi kumwe n'abandi ngambaze mushiki wacu bwa mbere mushyira episode ya mbere hanze ya Ludovico comment mwagiye mubona cyangwa se reaction z'abantu hano hanze bwa mbere episode ya mbere wagaragayemo wenda mwashyize hanze cyangwa se z'abavukanyi ababyeyi bwa mbere wabifashe gute se cyangwa byaje muri sanse wabifashemo bwa mbere uko wabyakiriye? Murakoze. Okay, sinzi niba numvishije neza nje uko nabifashe cyangwa ababyeyi ko babifashe cyangwa abavandimwe inshuti. Bose uko babifashe nuko babifashe. Hari uko babifashe bwa mbere ubona feedback wowe uko babifashe uko wabyakiriye. Okay. Ntabwo byari byoroshye kubera ko ntabwo ari ibintu twari tumenyereye wenda mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge. Abenshi nyine babonaga biriya bintu bagiyemo ni ibintu by'iminsi 2 bigashira, ntabwo bijanye n'umuco. Even famille ndibuka ko hari abagiye bamamagara bakambaza se biriya bintu wagiyemo bifitiye inyungu ni iyihe, mbese murerekeza muragana he, niki mugiye kutwereka. Ndibuka nyine narababwiye even na papa wanjye yarabimbajije ariko yarambajije se kiriya kintu muri gukina yasuka noneho wikoreye ni ikihe kibazo mwana wanje. Namubwiye ati papa inyungu ntabwo nakubwira ngo niyo nkurikiye cyane ariko inama dutangamo icyo dutanga ni contribution wenda muri societe yacu y'abanyamurenge ni inama dushaka gutanga yo guciye muri film niko namubwiye. Ariko hari benshi nyine bagiye bavuga ngo biriya bintu bagiyemo si level yawe siki nyine urumva comment z'abantu ntabwo zobura. Ariko ngewe de mapari kubera ko ntabwo bigeze bamfusinga kubijyamo bwari ubushake bwanje kandi babanje kubisobanurira numva ndi d'accord nabyo. So kuri njewe numvaga ntaco bintwaye kandi as long as nta kintu kibi naye nakozemo intere yanjye ari kugira ngo dufashanye kwigisha even nanjye bigire icyo binyigisha n'ababyeyi banje bigire icyo babona ko natanze nka lesson muri societe yacu numvaga ndi fiere nabyo. Nuko nguko. Sawa murakoze ngambaze naraki muri no seri yanyu ndakeka abantu benshi bari mariye cyangwa bubatse bose barubatse. Umuntu ashobora kwibaza ni gute muba comfortable muri gukina kuri scene like uri gukina n'umuntu uri mariye si umugore wawe nawe uri mariye ufite basobukwe ufite baramu bawe kandi hari scene kuntu biba byanditse hari ahantu mukina nyine kandi ubona bidashobotse ariko mugakina mukuraho ziriya mbaraga kandi uzi ko sobukwe azoreba iriya Ludovico kuko ntuzaba azayireba mwe mushyira projet hanze ntabwo mudetermine abantu bazayireba umuntu wese azayireba sobukwe ashobora kuzayireba nyoko bukwe ntimujye mugera ahantu kibaza ati se bazareba uyu mukwe wanje noneho byagenze gute. Sinzi nimba nkubajije neza niba byumvishe. Tubajije nabi noneho tuja gukina cyangwa se iyo tuja gukina tubanza kureba icyo dushaka gutanga. Abareba filime ni benshi na comment z'abantu ni nyinshi ndetse nyine nkuko wari ubivuze tuvuka mu miryango itandukanye turi abagabo tuvuka mu miryango ibiri hari uruhande uvukamwo ku mubiri hakaba n'uruhande wavutsemo ukuze
nimba ari uko ya kwa baso no kwa baso Loko banyokorome. na banyokorome na nuko nabyara ibyo ntituza tubirebaho cyane ico duha imbaraga ni isomo cyangwa se inyigisho dushaka gutanga. Kandi iyo uje gutanga inyigisho ntureba ntiwita kuri kote negative, ubanza kureba kote positive. N'ibyo ugiye gukora nimba hari umusaruro bifite, wamenya ko bifite umusaruro urabikora, noneho inyungu zishobora kuza vuba cyangwa se zikaza zitinze. Inyungu mvuga ni ukubona feedback ayireba, rero nibo nyiri kibazo ni ukira. uvuze ko hari izindi mbaraga wenda bibasaba kugira ngo mukomeze mutange message mwagenye gutanga, ariko umuntu ashobora kwibaza kugeza ubu ngubu mumaze wenda hari stage mwatangiriyeho mwavuyeho, mumaze kugera ahantu byibura muvuga at least hari aho twavuye hari naho. Urakoze. Icyo gusubiza hari n'ikindi ntari busubize gifite aho gisubiza. Icyo ngiye gusubiza ni nkaco gisa n'ikindi kuko nije mu editor w'iteam ndaje cameraman. Sometimes hari igihe turenze igihe cyo kuba twakora kwa prodinga kuri channel kugira ngo abadukurikira babibonere igihe. Nkuko mubizi turacari hasi, niyo tugitangira ntituriyubaka bifatika cyane mu buryo bujanye n'ibikoresho ndetse n'ibijanye n'ama location. Ahanini ibyo tuba twifuza ntabwo ari byo tubona kubera ko tudafite ibikoresho. Sometimes ugasanga uyu munsi turakinye, ejo aho twari duteganya gukinira kuri location runaka irabuze, tugatangira process yo gushaka iyindi bikadufata igihe. Reka mbwira nk'abantu kenshi bakunze kuza hariya kuri channel bakandika bakavuga ati mwaradukerereje. Ni inshingano zanyu kubitubwira, ariko muze mutwihanganira kuko ntabwo turagera ku byo twifuza mu buryo umunsi twateganyije gukina tugomba gukina, n'umunsi twateganyije gushira kuri channel bigomba kujaho. Hari imbogamizi duhura nazo nk'izo nari nkubwiye za location, izi bikoresho. Iyo bidutengushe nico gihe natwe usanga twabatengushe, ugasanga ntibigiriyeho ku gihe. Hanyuma icyo ngicyo cyo kujoininga team kiraza gusubizwa na cyo kujoininga igisabwa nuko muri script haba hariho umwanya, noneho tukaba twahamagara undi muntu akajoininga. Ikindi ubyifuza kuko iyi ni seri imwe turiho, dufite indi movie twakinye, hari n'abandi bakinyemo, hari abatujoininze, hari n'indi duteganya gukora, hari n'abandi bazotujoininga. Mu bushake noneho no kuba hariho iyo gap cyangwa se umwanya w'abantu dushaka mbese bifuza kudusanga. Ariko kandi uwo ari we wese ubishaka iyo tubwira tukareba skills ziwe, hanyuma yaba fitinga cyangwa se yujuje ibisabwa, kuba afite umwanya, kuba afite ubushobozi, kuba yogendera ku mategeko cyangwa se rules and regulation, ni amabwiriza amategeko n'amabwiriza wenda tugenga. Abishoboye turabimusobanurira, harimo uwo mwanya mbaye mvuga, hariho kuba yabishobora, hariho kuba abantu wenda batamenyereye guteka. Urabizi bya movie hari bakubwira subiramo gatatu, ugasanga harimo igitugu ariko kitari cyo kugira ngo umuntu kugira ngo pushing umuntu. Ibyo byose n'ibindi ndavuze iyo bishoboye ni karibu, kandi buri muntu wese si umunyamurenge gusa, tuzatukinisha Abarundi, Abanyarwanda, Abanyakenya. Muzagenda mubibona ko tuzagenda dusohora ibihangano byacu. Any person, buri muntu ari free kutujoininga abashije kuzuza ibyo bisabwa. Murakoze cyane. Murakoze. Nk'uko bisobanuye ukomoje ku kantu gato, mutangira wenda bwa mbere mwakomoje Alliance yari yabivuze ngo amasuka n'iki, byagaragaye nk'aho mukomoza ku muco wa gakondo aho mukomoka.
ariko filime igeze hagati je pense ko nabonye ari umuntu w'umurundi sinzi nimba ari to ariyo yari ikirundi cyangwa ari umurundi so umuntu yakwibaza kugeza ubu ngubu objective mwari mufite mutangira niyo mugikomezanyije cyangwa projet mwarayihinduye nyuma yo kubona ukuntu abafana bayifashe iba nini iraguka kurusha uko mwari mwayipanze cyangwa iracyakomeje uko mwari mwakomeje kuko mugitangira mbere byasaga nkaho muri gusigasira umuco wo muri gakondo reka dukoreshe iyo nyito ariko kugeza ubu ngubu hari naho muvanga n'igiswahili sinzi message mwari mwagenye nimba ariko ikimeze cyangwa mwarayihinduye ndaza kugenda mbwira abagenzi banje bafashe atari uko nani bari kugira ngo dusangire ijambo mu by'ukuri message ntiyahindutse na proposal ntiyahindutse hahindutse amarocation kubera iki iyo location ihindutse ushobora kugira ngo umuco wahindutse cyangwa intego yacyaki kubera ahantu twatangiye tuba mu cyaro ariko biza kuba ngombwa ko tumuvinga tuza kureba n'umuco w'abanyamurenge cyangwa se n'imyitwarire cyangwa imikinire sinzi uko nabyita imiturire imibanire voilà imoteri imibanire y'ingo z'abanyamurenge cyangwa abandi bose kuko tubihurijeho n'abavuga ururimi kuko imico yacu yose usanga ari mwe abarundi ari abanyarwanda nibo mvuga n'abanyamasisi urumva usanga biri kuri proche biri hafi aho ngaho mu mujyi noneho tuza kureba imibanire ya wa muco twakinaga uri ruguru kuko twatangiriye nka ruguru siho hari hano ariko twakiriyetinze location imeze nkaho turi muhira dukoresha n'ibikoresho gakondo nk'ibyo yari yaravuze amasuka dukoresha abasaza ndibuka muri episode za mbere ariko noneho tumumvinze tuje mu mujyi intego yari yayindi inyigisho yari yayindi ariko noneho ahantu runaka location niyo yahindutse mu mujyi yani muri town uko bigenda ariko nta kindi cyahindutse sizi ko hari uwo kongera ikindi murakoze ikibazo warubajije ni giteye amatsiko ku bantu bose kubera ko twatangiye nyine twerekana umuco wacu ukuntu twari tumeze ruguru ukuntu nyine abantu batuye ukuntu baja kumesa baja guhinga no kuragira barabyerekanye ariko movie ntago yigeze ihindura wenda nuza igitekerezo twari dufite ariko buriya abantu nk'iyo bavuye iwabo bakajya mu mujyi ahantu runaka nukuvuga ngo hari ibintu bigomba guhinduka uko mwari mubayeho siko mubaho n'abantu benshi barabizi nk'iyo ugiye mu mujyi wiga imico yo mu mujyi mubonye ko nageze mu mujyi ndasirimuka ntangira no kwigira uko nta kigize iwacu kubera ko imico igenda itandukana abenshi nk'iyo ugiye ahantu ugerageza gufata imico yaho and then mu mujyi cyangwa se mu gihugu cy'abanyamahanga uhahurira n'abandi amoko atandukanye ushobora kuhahurira n'abarundi ushobora kuhahurira n'abanyarwanda n'abanyakenya n'abandi n'abazungu n'ibindi niyo mpamvu rero wagiye ubona ko mu buzima bwacu twakinye bwo muri movie hagiye hagaragara abo bantu kubera ko twaramuvinze aho twari turi wenda si ntabari bahari ariko aho twagiye twasanze duturanye n'andi moko atandukanye niyo mpamvu wenda bagiye ubona usanga bagiye bagaragara murakoze bivuze byose icyo nongeraho twahereye ruguru turi Kibuvira ubu nyine mufate ko turi Rwanda n'Ubujumbura na hano mbese turi muri East Africa next zishobora kuza turi nko muri Amerika tangiye kubahemba agafaranga kari kuza mumaze kuba abasitari ariyo mpamvu mwahisemo kuva ruguru mukaba mugeze muri East Africa si byoterwa n'icyo kintu cyangwa n'ubundi twari kuvayo tatike twari kuvayo tatike cyangwa ndahamba ibyo ni ibintu bibiri byosobanurwa kubiri mu by'ukuri kuva ruguru ntabwo byatewe n'amafaranga muri script ya movie ntabwo twavuze muri tubona amafaranga ngo tuzokinira mu mujyi
twavuyeyo uko twari turi mbese n'ubushobozi bwacu twari dufite kimwe nuko twari kugumayo view nziza aryoheye abantu niho abantu bakumbuye niho abantu bashaka kubona kuruta kubona amayetaje. Gaston udakwepye cyane ikibazo nakubajije filime hari ikintu maze kubagezaho kubigiye mwatangire kugeza ubu ngubu cyane ntakigira icyo ni ikindi kibazo nicyo nashatse kubaza. Of course udashima nyina n'umurozi ubwo tudashima Imana kuba yatugejejeho mama wanje mama wa Alliance mama wa Zitonda mama wa Raki n'abandi n'abamabukwe baba barabarozi tukindana n'abakobwa babo mu by'ukuri twakigezeho twabashije channel yacu twatangiye channel itaraba registered itaremerwa itaratangira kuduhemba ubiraduhemba twatangiye tutarabona batera nkunga twagiye tubabona bamwe barangiza gahunda zabo abandi turakomezanyije twatangiye tutarakora indi filime twakoze indi movie yadutwaye amafaranga kaya idutwara n'umwanya ituvana n'aha dusubira hahandi bavuze mu cyaro turaza hahandi ukandagira ikirato kikishusha kikicora mu mukungu cyangwa mu musayo hamwe imvurirwa kundondo mu migero nkaje umuntu akurikira umuhoto w'ikime ukavuga ngo aciye umuntu cyangwa mu gitondo wazuka ukazugira ngo wamuitabi kandi ibyo byose turabishima Imana tubikesha kubera yuko hari aho twageze kuko hari aho cyane tugejeje n'abantu vraiment bagiye badutera inkunga inshuti abavandimwe na cyane yatanga ifite umuntu nije wa mbere wakanze kuri cyane n'umugabo uya wa kabiri turi abantu bagera mu 10 twagize subscribe 10 umunsi wa mbere ndagira yamigenda ngubu rakaraza kutubwira niba bishinzwe izo ni success twatangiye dufite views 100 cyangwa 100 tugeze ku 10 urumva ko twagiye haraho byatudufite n'aba followers zaba Chris tutadukoroganisha n'abafala afazari sawa murakoze. Umuntu arashobora kwibaza nkuko mwagiye mubivuga mwatangiye amikoro ari mwebwe ava mu bushobozi ari ubwanyu mwenyine ku giti cyanyu mwari mufite utuzi mukora wenda ndakeka kubera ko ntago utangira nta kazi ufite kuko hari ibintu byasabaga amafaranga kugeza ubu ngubu muracari mu mirimo mwakoraga cyangwa ubu ngubu ino ni kariyeri yanyu ni filime gusa mwavuye mu tuzi mwakoraga mbese mwatangiye projet ya filime niko kazi kabahemba niko kugeza ubu ngubu kabatunze cyangwa wavuze ngo mufite abatera nkunga sinziga nimba banabahemba nabo cyangwa nimba batera inkunga ibikorwa byanyu gusa Alliance yego murakoze. Okay, twatangiye bitugoye kubera ko twatangiriye kuri zero. Nta budget twari dufite twabuze ngo wenda twarizigamiye kuzokina filime oyaye twatangiye kuri zero dutangira ku gitekerezo cy'umuntu umwe kigera ku bandi nyine basanze bari ready twagurika bakajana twese twari dufite tuzi still now ndizera ko wenda mu bantu badafite akazi nawe ni jewe ariko si ukuvuga ngo wenda nakaretse ngo kubera Tereziya oya ni kubera impamvu zanje bwite. And then yego tumaze gutera imbere na Tereziya ariko ntabwo turagira aho tworeka utuzi twakoraga kugira ngo wenda ngo Tereziya idutunge muri buri kimwe cyose ariko ndizera Imana ko soon bizongera wenda bikaba kariya yacu ya buri munsi ariko nawe turacakora utuzi twakoraga. murakoze. Mbabaza ikindi kibazo wenda tugenda tugana no ku musozo w'ikiganiro cyacu mwatangiye hari imbogamizi mwavuze mwagiye muhura nazo mugitangira ese niki cyabateye imbaraga kugira ngo mukomeze
mukomeze mubandanye no filime k'abarundi bazagera mu kirundi mukomeze igende tukomeze tubone episode uko zikurikirana kandi mwagiye muhura n'imbogamizi mwatangiye muri mwenyine nta baterankunga mufite muza kugera kuri etape yo kubona abaterankunga niki cyabateye imbaraga kugira ngo mukomeze mukine gutangira haze kugeza kuri uno munsi ese filime imaze igihe kingana gute irakomeza kugeza ryari bimeze gute muri make abakiriya banyu rakiya bisaba abakirisitu muzafungura n'ikanisa gasi reka mbere kuri Raki ari gusubiza ndaza kugisoza uburyo nasubizamo icyaduteye inkomezi zo gukomeza kino gikorwa nuko twabyiyumvagamo cyo cya mbere icya kabiri nuko twahagurutse tuzi ko mbese from nothing nta kintu na kimwe iyo tuja guhaguruka wenda tuvuga ngo buri muntu afite umushahara runaka then twashika hariya wa mushahara wenda ukabura ukwezi bakatwambura ukwezi kwa mbere n'ukwa kabiri twari gucika itege ariko kuko twahagurutse tuzi ibyo tubwiyemo nico cya mbere cyadukomeje kuko hari igihe twajaga kuri field tukagenda saa moya cyangwa saa mbiri tugataha saa 12 za nimugoroba sometime tukarya ubundi titurye ariko kuko twari tuzi ibyo tubwiyemo kandi buri wese abyiyumvamo niyo mpamvu twakomeje kandi twari tuzi neza ko twari twizeye ko tuzongera kubikomeye kuko twari dufite n'ubu nyine dufite teamwork dukorera hamwe buri kintu cyose tugishyira hasi tukakiganira nimba tuzi ko tugiye gukora tutari burya buri ntushobora kugaya mugenzi wawe ngo uti wariye kuko mwahagurukanye mugomba no gusubiranayo rero ikintu cya mbere numva cyadufashije nuko twahagurutse tuzi ibyo tubwiyemo kandi duhujije umutima icyo asubije singisubiramo ndavuga kuri imbogamizi warubajije imbogamizi twahuye nazo nyinshi kubura location ndetse no kuba nta bitangazamakuru bishobora kwamamaza ibyo twari dukora urabona nk'ubu nibwo abantu bakeya bafite amacamo batangiye kuduhamagara mu interview kugira ngo nta muntu uba umusitari atagizwe n'abandi umusitari ubwirwa n'abantu rero udafite public abantu bagukurikira ntabwo wowe umusitari kandi umusitari tuvuga ntabwo ari uwo kuvuga ngo ibitangazo umusitari ni imirimo na impact muri community cyangwa muri society izo challenge twahuye nazo izo mbogamizi duhura n'imbogamizi nyine kimwe n'iz'abandi bahura nabo bagitangira kuko tutari dufite alliance yabivuze neza ntabwo twicaye ngo dukore savings ngo tuzokora film twarahuye gusa tutangirira mu busa narake yabivuze ubusa butugeza kuri ibyo tuvuye kuvuga ikindi imbogamizi kuba tutari mu gihugu tama televiziyo national TV cyangwa se atari amacana amateleviziyo ngaya runinga runini kuko abandi barahamagazwa ku mateleviziyo y'ibihugu bigatuma atari uko bafite imirimo ishobora kuba iruta iyacu cyangwa message iruta iyacu bigatuma bamenywa n'isi cyangwa n'igihugu bakagira amaviews y'igihugu twebwe nta gihugu nta maviews y'igihugu dufite ay'ubwoko nabo si bose ni bakeya badukurikira ariko izo ni uravuga zimwe nto n'izindi ziri deep ikindi ni ukubura abaterankunga abantu bacu ntibakuri level yo kumva ko filime ari ikintu bo supportinga cyangwa gutera inkunga kikazaviramo abandi generation ari igikoresho cyo gutanga message no guhindura societe na bya bindi bavugaga byo kudatumuka uko tubonye utubwira ati ngiye kubatera inkunga mwebwe mukine ku muco wa kera w'abanyamurenge ariho mwibaza cyangwa akatubwira icyo dukora twebwe ya capable turi capable yo kubikora ibintu byose byinshi abo ngabo abantu bacu
bafite amafaranga bafite ibyo bashora bafite wenda abashoramari ntibarabasha bose ariyo mpamvu mfata akanya gato y'improfe nshimire uwitwa Penuel Training Center n'umwe wabitekereje turamwamamariza tubona ayo mafaranga nawe yunguka gakeya ariko dushimira umuterankunga wacu mukuru Rwema Ndamiye Kibibi wemeye kubana natwe adutera inkunga atari uko ibyo tumwinjiriza ari byinshi ariko ari gukenera gusa kutuvomerera kugira ngo dukure abyereke n'abandi kugira ngo nabo babihagurukire tugashimira n'ayo mateleviziyo yacu yo ku ma YouTube nka Kivu Time ba BMC baduha ama interview ba Kanyamukwego bahehe bande mvuge ba Umurage TV cyane Umurage uzamura abantu benshi ndamushimira cyane yoze hari Isake Film hari Iwacu n'abandi ndavuze nari matabashe kuvuga amazina yabo kumbabari ariko ariya namwe izo ni challenge narivuze ariko kandi nashimira abagiye badufasha mu hamwe n'ahandi murakoze Gaston mufite ahantu mwatangiriye naho mugeze umuntu arashobora kwibaza mushaka kwibonaho inyuma y'imyaka 10 guhera uno munsi nko mu myaka 10 iri imbere ati Televiziyo ya Yesu ari company ishobora kuba ifite mvuge se n'amamodoka yakodesha ari company ishobora kuba ifite n'imirimo yo guhinga yewe ifite nkubwiriki n'amazu yayikodesha vraiment mu myaka 10 ibyo dusengera cyangwa ibyo duteganya bibaye rwose bikunze bitagize izindi mbogamizi ziremereye naho ngaho dushaka kwibona turi babakinnyi mpuzamahanga ushobora kuba muri twebwe hari abagera no muri Hollywood za Netflix no bahamagarwa mu bindi bihugu kuja gukina nanone bafite n'utundi n'ayandi makampani yabashamikiye kuri Televiziyo ya Yesu. Gaston wenda na timu mukorana murashobora kuba mutekereza ko filime yanyu cyangwa se message mwagerageje gutanga mubinyujije muri filime itanga nk'umusaruro ungana iki mu gihugu c'ababyaye? Okay, mu bihugu cyatubyaye turi sure ko badukurikirana kuko hari ukuntu YouTube niyo tureberaho niyo garabusoro iziduha abantu badukurikirana bari bo aho baherereye ikigero n'ikigereranyo ni kuko ama pourcentage muri Congo abari muri Congo bose kubera impamvu zo kuba batafite ikoranabuhanga itumanaho aho ngaho twoba tugiye kubesha ariko noneho ubishize iyo bawambajije ngo wenda abo mu bwoko bwacu cyangwa se abanyamurenge ntibutinya kubivuga icyambere tubona ikigereranyo cya 70% message yacu bageraho kuko hari na feedback baduha ukabona umuntu arakwandikiye ukabona kuma message hariya kuri YouTube ukumva no muri society tugiye ahantu ko mu muhana bati dore bazi birego cyangwa nk'akantu kamwe twaba twaravuze muri movie ugasanga bagahinduye nk'impango ukumva nyine byagize impact mu by'ukuri navuze ko hari n'aziriya mbogamizi zo kuba tudafite nk'amateleviziyo y'igihugu abigeza ku bantu bose ariko ugereranyije mu by'ukuri ibageraho ko kuri 70%. Ndavuga wenda community tuba dushaka guha message. Murakoze. None se nka timu umuntu yakwibaza mwari mwicara mutekereze ku rubyiruko cyangwa se abasore bafite nk'impano nk'iyanyu basigaye muri gakondo cyangwa se icyo mubatekerezaho bafite impano nk'iyanyu no bifuza gukina filime wenda nubwo uvuze ko wenda badashobora kuba babakurikirana cyane ariko babandi bake wenda bahari bataragira n'amahirwe yo kubakurikirana ariko bafite impano nk'iyanyu nabo babuze wenda ubushobozi cyangwa se babuze timu nk'iyanyu nk'uko abandi baje barabajoininga kubera uwaca ukababwira igitekerezo hari n'abo bantu basigaye muri gakondo mu gihugu ca gakondo hari igihe mwicara mukabatekerezaho cyangwa
muri proje zanyu z'ejo hazaza mujya mubatekereza cyangwa mukumva ko hari ikintu muzobafasha? ni nkaho mbanza kwihariye ijambo kuba ko ni jewe mu by'ukuri uretse n'abanyamurenge habe n'ababembeje batekerezaho n'abafurero ni imana nziza cyane uzoba ari umwanya mwiza nza mbitekereza yego ikibuze ni amahoro ariko nk'ubu nyine yoba turi hano tuba dukora ibintu muri Kongo hari amahoro tuba dufite kera filime yandikiye muri Kongo nari narabiteganyije kandi izahuza ababembe n'abafurero n'abanyamurenge imibanire yacu n'abari y'amoko mbese ikanakoreshwa nk'igikoresho cya reconciliation ubumwe n'ubwiyunge turabiteganya habe nubwo hari intambara ariko iyi televiziyo yabaye izokora muri icyo gihe tuzokina amasiketi y'ubumwe n'ubwiyunge tuzakina amafilime y'ubumwe n'ubwiyunge kimwe n'uko ubu nyine tuba dukina y'intambara kubu nyine hari aho twakinishije amakaragiteri y'ababembe n'abafurero n'abanyamurenge muri filime ya shasha yacu igiye gusohoka mu byumweru 2 biri imbere hari aho twabakinishije urumva ko turabatekereza no kuba twohindura location tukayihindura nk'imuhira tukahita imuhira urumva ko ibitekerezo byacu biba kera byagiye iwacu nko guha amahirwe abo bantu bari imuhira ni nabo bari original nibo bari pure babona dukinira mu buryo nyine busa nkaho buri ukuri n'imisozi iwacu tukaba tuyigaragara uretse abantu bo bari hejuru uretse n'abantu n'imisozi n'inzuzi n'ibyo kurya buri kintu cyose turabitekereza turahatekereza ni nayo mpamvu navuze ngo nyuma kiriya kibazo wambajije ngo nyuma y'imyaka 10 dushaka kwibona he ibyo ndi dushaka kuba tubikorera mu mahanga ni iwacu navuze ngo biramutse bibaye byiza niba tuzoba tukiri mu mahanga hari urwego tuzoba tugezeho nituramuka tuzoba twarabonye amahoro twaragiye muhira niyo tuzoza tuva mu mahanga tukaja gukinira muhira niho message yacu izoba iri kumvikana kandi tubafitiye inzozi n'amascript atagira ukwanga. Murakoze tujya ku musozo w'ikiganiro twagiranye tunabashimira mwemeye kutwitaba muri iki kiganiro dushimira na team technique Alexis mwadufashije ku buhanga bw'ibyuma. Tutarasoza hari projet mwakomeze gukomozaho ese twitege iki gishasha muri iyo filime yindi mugiye kuzana abakinnyi babandi twari tumenyereye cyangwa harimo impinduka yizabizanye message itandukanye na Rudoviko abantu bamaze iminsi bamenyereye cyangwa message nimwe nuko ari filime izaba yahinduye izina? Icyo ngicyo singisubiza reka Rakini we baye vice director kandi anakorana na photographer barabikora arabizi cyane no mu kwandika arabivugaho ku burambuye. Iyo projet twakomeje dukomozaho kuko bivuze ni filime nsha n'ikinyamurenge ariko message itandukanye ni ya Rudoviko. Ni true story izabereye ibirimo kubera iwacu. Ntabwo twayikinye ari nka filime gusa ahubwo twayikinye dushaka kubaka amateka tuyashire hariya ejo n'ejo bundi abari inyuma yacu bazabone iby'ubwoko buri gucamo. Ikindi wari uvuze twabihereyeho uvuga ko twahereye mu cyaro dukina filime ya Rudoviko noneho iriya nayo iriye kuva itangiye kugeza irangiye ni iwacu. Ibijumba by'indofanyi ibigori by'amatimbiri ku misozi abantu baje kuvoma abamama baba bamesa abandi bari mu isoko uburyo abantu bagiye bategwa ibintu byose ni mubiri. Iyo filime rero twe ntabwo tuyita filime ahubwo tuyita nk'amateka ni nk'igitabo twanditse dushize hariya kugira ngo na generation ziri inyuma zizaze zizabone icy'ubwoko aho ubwoko bwacu. Iriya na filime niko imeze niko twabanye no mu filime. Message igamije gutanga kuri societe niyo ngiyo ni amateka y'abanyamurenge. Ni amateka ni true story. Urumva ukuvuga ngo
ni twatangije ni nk'umuradi ni umushinga twatangije wo kwereka abantu amateka nk'uko Rakeri yabivuze uko byatangiye uko twari duturanye imbere uko byaje kugenda bihinduka noneho tuzobikina buriya buzima bwose abantu bacu babaye iriya mu bita twe tuzora tubapropose uko byogenda kuko filime nikiyerekwa uzawerekwa uzutekereza ikintu kandi igitekerezo cyahindutse uko kiri uko cyabanje murakoze cyane nshuti bakunzi ba Kivu Time naha dushoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi dushimira abantu bose badukurikiranye muri ku mpande z'isi zitandukanye tubibutsa gukora subscribe kuri chaîne yacu ya YouTube ya Kivu Time ndetse mukora comment na share murakoze murakarama